banyeshuri bakunzi ba electronics mbaje kubasuza kandi bahikaze kuri YouTube channel yacu Shuri ari nako umubwira ko nge ni Thompson muri kumwe kuri uyu munsi cyo tugiye kuganiraho ni topic yitwa cellphone hardware repairing and maintenance no kuvuga ukuntu wakemura ibibazo telefone ihura nabyo bitandukanye ariko mu buryo buri hardware ndetse na maintenance yabyo muri rusange ikindi niba ari kibazo cyangwa icyifuzo ushaka ko twaganiraho kuri topic twa twavuzeho ajya muri comment tuba turi tayari kugusubiza